Yesu ashimwe cyane. Amina. Imana ihabwe icyubahiro kubw'uyu munsi wa none twongeye guteranira imbere yayo. Navuga ngo aba ari umunsi mukuru w'abizera kuko aba ari uguterana hamwe n'Imana, aba ari kugira ngo tuganire n'Imana, aba ari kugira ngo tubashe kuvugana n'Imana. Erega iyo uri kuganira n'inshuti yawe kandi uri kuvugana n'inshuti yawe wumva bikunejeje. Bwana asifiwe sana. Amen. Niyo mpamvu rero nubundi kuba turi hamwe gutya nuko dukunda umwami wacu. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Tutari twagira icyo twakora nubundi reka Mamunezera dusengera Imana mbere yuko twakomeza n'izindi gahunda zo kuririmbira Imana. Urakoze Mana, twongeye kuza imbere yawe. Urakoze Yesu. Turagushimye ko wabanye natwe hereye ku masaha y'igitondo ukageza kuri iyi saha Mana. Yesu. Ushimwe kandi uhabwe icyubahiro. Habwe icyubahiro. Umwanya tugarutse ku murimo nyagora ku ngoma. Turaguhamagaye ngo ntaba ari twebwe, aba ari wowe ugaragara. Kora kwacu kubure ukwawe kuboneke. Haba mu ndirimbo ubane natwe. Nibyo. Ndetse no mu ijambo ntaba ari twebwe, aba ari wowe usobanurira imitima yose irabasha kudutegera amatwi. Nibyo mucunguzi mwiza. Urakoze kuko uri mwiza rero. Ngaho turinde kandi utuyobore, utwambike imbaraga zawe, dukoze ikara ku munwa. Mana twasame wowe usobanurire buri wese. Fashe ijambo ryawe Mana. Urakoze kuko ubyumvise. Fashe n'indirimbo zose. Kandi kuko ugiye kubikora. Mu izina ryawe Yesu Kristo. Tugusabye. Amen. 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 Nubundi turagira ngo dusabe n'abari kuri Facebook live muhaguruke dufatikanye kuririmbira Imana. Tugiye kuririmba indirimbo ivuga ngo ntabwo tubayeho ku bushake bw'abantu, ahubwo tubayeho ku bushake bw'Imana. Yesu ashimwe. Amen. Kandi koko niko bimeze. Ntabwo turiho ku bushake bwacu. Ntabwo turiho kuko abantu bamwe na bamwe cyangwa se abanzi bawe, abanzi banjye babikunze. Ahubwo turiho ku bushake bw'Imana. Bwana asifiwe sana. Amen. Nawe kagufashe n'undi uzakumva ndizera ko kazamufasha. Ntabwo tubayeho ku migambi y'abantu we, ahubwo tubayeho ku migambi y'Imana we. Ntabwo tubayeho ku migambi y'abantu, ahubwo tubayeho ku migambi y'Imana. Ntabwo ubayeho ku migambi y'abantu, ahubwo ubayeho ku migambi y'Imana gusa. Ntabwo tubayeho ku migambi y'abantu, ahubwo tubayeho ku migambi y'Imana.
y'Imana. Imana ibaha umugisha, abaririmbyi bagize neza, Imana ikomeze ibuzuza imbaraga n'umwuka wera. Yesu ashimwe cyane. Amen. Amen. Bagize neza kuturirimbira. Ikibazo ni iki? Ninde waba ubayeho ku bushake bwiwe? Ni umuntu ufite amafaranga se? Byaba bishaka kuvuga ngo amafaranga niyo amugize. Nibyo birashoboka se? Ari ibyo umukire ntabwo ashobora gupfa. Uriya munyabwenge wize amashuri menshi yaba ariho ku bushake bwe kuko yize amashuri menshi? Ahubwo ni ubushake bw'Imana. Yesu ashimwe. Amen. Nawe ubwe ariho ku bushake bw'Imana gusa. Yesu ashimwe. Amen. Hari abanyembaraga bafite imbaraga, mbese baba bazifite, baba bariho kubw'ubushake bwabo, kubw'izo mbaraga zabo akaba arizo ziba protectinga. Nibyo? Oya. Ahubwo twese turiho, twese tubayeho ku bushake bw'Imana gusa. Sifa kwa Mungu. Amen. Niyo mpamvu njya mbwira abantu ngo ejo umunsi umwe gusa nzirirwa mu isi, ariko sinzayiraramo. Umunsi uyu ntabwo ari umunsi wa kabiri, cyangwa se umunsi umwe nzayirirwamo mu isi, nzayirirwamo iyi si, nzayirirwamo ariko sinzayiraramo. Ibyo bintu uko ari bibiri, ntazi igihe
bizagirira. Umuntu yaba yarazi umunsi n'igihe yarya ibyo byose hari birashoboka, cyangwa se yakwitegura uko ashoboye kose, cyangwa se akigura bigashoboka. Ariko iyi saha y'Imana yageze, nubwo wajya hehe, Imana idufashe kandi tugirire neza. Niyo mpamvu umunsi umwe uzayirirwamo ariko ntuyiraremo. Niyo mpamvu umunsi umwe uzayiraramo ariko ntuzayirirwemo. Icyo kintu ukwiriye kukimenya. Kuko turi hehe? Kuko turi munsi. Turi munsi y'ijuru. Aho umwana w'umuntu yaba ari hose, hano mu Buraya, hariya muri Amerika, hariya muri Aziya, bafite za tekinoloji zidasanzwe. Ariko nta gituma abantu badapfa, nta gituma bakomeye badapfa, nta gituma boroheje badapfa, nta gituma na babandi b'insuzugurwa batava muri iyi si. Umunsi wabo uba wageze ute? Wageze. Niyo mpamvu utariho kubw'ubutunzi ufite, niyo mpamvu utariho kubw'ubwenge bwawe ufite, niyo mpamvu utariho kuko ukomeye, niyo mpamvu oya, impamvu uriho nuko ari Uwiteka Imana igutije uwo munsi wo kubaho. Uyu munsi niwo wawe ugihumeka, ejo ntabwo uzi uko bizaba bimeze. Nibyo? Nta muntu uzi umunsi cyangwa igihe ashobora kuvira hano mu isi. N'ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo na Yesu ubwe ntabwo azi kuri wa munsi w'imperuka cyangwa se wa munsi wa nyuma igihe uzabera. Oya, n'abamarayika ngo ntibabizi. Nabyo bizaba nk'uko ni umunsi umwe gusa, byose bigahagarara, byose bikagira ute? N'ubwenge bw'umuntu bikagira ute? Bugahagarara. Ibyo wize suruta, imigambi yo wari ufite stop, gahunda zo wari ufite stop. Tubayeho ku bushake bw'Imana gusa. Yesu ashimwe. Abaririmbyi Imana ibaha umugisha, barakoze cyane. Ntabwo ari byo twagendereye. N'ubundi reka dusome ijambo ry'Imana twihuse. Ni ijambo rito cyane buri wese azi, rito cyane. Ryanditswe muri Matayo 5. Abantu bajya bantangaza. Hari abantu benshi barifashe mu mutwe, baravuga ngo Matayo 5 ivuga ngo bazumirwa. Kandi nyamara muri Matayo 5 haravuga ngo bazahingwa, barahirwa. Ariko abandi barabihinduye ngo Matayo 5 bazumirwa. Hazumirwa inkozi z'ibibi. Ariko abahirwa ni babandi bamaze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza wabo. Imana ishimwe. Reka dusome twihuse Matayo 5 ku murongo wa 6 gusa. Matayo 5 ku murongo wa 6 haratubwira ngo hahirwa bafite inzara n'inyota byo gukiranuka, kuko aribo bazagira ute?
ko ari bo bazahazwa. Ibintu bingahe? Bibi. Hahirwa wowe, urahirwa kuko ufite inzara niki n'inyota byiki byo gukiranuka. Ne dushaka twifungire Bibiliya zacu. Wowe urahirwa kuko ufite inzara n'inyota byo gukiranuka. Mbene abo ngabo, abo bantu bafite inzara byo gukiranuka, abo barahirwa. Abo bafite inyota byo gukiranuka bagize ute? Barahirwa. Byo gukiranuka. Natekereje ku mukozi w'umuhinzi. Umukozi w'umuhinzi iyo ahinga agategura umurima we neza, ntabwo yishwa n'inzara. Sifa kwa Mungu. Kubera iki? Munezero yarahinze. Kubera iki umuhinzi atashobora kwicwa n'inzara? Tubwire. Akaba yarahinze nyine arasarura. Iyo usaruye bigenda bite? Urya wishimye, urya ubabaye? Urishima, ukora uvunika ariko mu musaruro ukarya wishimye. Amen. Uvuze ibyo nashakaga. Ukora ubabaye, ukora uvunitse, ariko iyo umugeze mu gihe cyo gusarura uranezerwa. Sifa kwa Mungu. Amen. Iyo umuntu ari gukora, abakora kugira ngo abashe kurya. Umuhinzi arahinga kugira ngo abone ibyo kurya. Koko nkuko Munezero atubwiye, uwo muhinzi araruha, uwo muhinzi arananirwa, uwo muhinzi ari guhinga, ahinga umurima we neza, ndetse niba harimo urwiri akarukuramo kugira ngo umurima ubashe kugira ute? Ubashe kumera neza. Umurima utarimo urwiri, uwo murima umera neza. Bwana asifiwe sana. Amen. Uwo murima ukuntu uba ukomeye, uba uruhije rero, cyangwa se guhinga ukuntu biba biruhije, nararebye nsanga gukorera uwo murima harimo ibihe bitatu biruhije ariko biruhije. Iyo umuntu agiye guhinga abanza yagira ute? Yatema ibyatsi niba byarageze hejuru, akabitema akabigabanya, cyangwa se akabikuramo, yarangizaga agatangira agahinga. Iyo amaze guhinga agera igihe akagira ute? Agatera. Uko nukuruha. Muri uko gutera, izo mbuto birashoboka kuba yaziguze cyangwa se yarazizigamye zimwe kugira ngo azabashe kuzitera. Uwo muhinzi ateganya imbuto nziza. Bwana asifiwe sana. Amen. Imbuto zitagira ikibore, kugira ngo nazazitera izo mbuto zizagira ute? Zizamere, zizazamuke neza. Iyo amaze kubitera agera igihe n'ubundi aracyaruha, akagira ute? Akabagara.
bya byatsi biri hagati akagenda bikuramo, hagasigara za mbuto yagize ute yateye. Yesu ashimwe cyane. Imana ihabwa icyubahiro. Umuhinzi mwiza agenda ari kureba ati umurima wanjye umeze neza. Iyo ubonye warateye n'urugero ibishyimbo ugasanga igishyimbo gitoshye gifite ibibabi byiza, iwacu baryaga imishogoro cyangwa ibyatsi by'ibishyimbo. Bwana sifiwe sana. Ibishogoro nabyo biraryoha, nabyo kabirya. Ariko iyo igihe kigeze cy'isarura, warateye utubuto dukeya, ujya kubona ukabona usaruye imifuka n'imifuka. Imana ihabwa icyubahiro. Ugatangira kurya, ntabwo wongera kwibuka kwa kundi warushye. Urabyibuka se? Iyo uri gushyira ibishyimbo kuziko, ibirayi hariya, ibiki byose ukarya, ntabwo wibuka ko warushye. Yesu ashimwe. Gukorera Imana. Gukorera Imana ntabwo ari ugupfa gukina. Gukorera Imana ni ukuruha. Hari ukwitanga mu buryo bw'umubiri, hari ukwitanga mu buryo bw'umwuka. Ibyo niba utabizi uri fere. Uri gukorera munsi ya zero. Gukora mu murimo w'Imana ntabwo ari ibintu byo gukina. Urariuha kandi ukanavunika no kuvunika. Iyo nari ngombwa ushyiramo ubutunzi bwawe kugira ngo umurimo w'Imana, umurimo wa Data ubashe kugenda neza. Yesu ashimwe. Nuko ukora kugira ngo umurimo wawe ubashe kugenda neza, niko n'umurimo w'Imana uba ushobora kuwukora, niko n'umurimo w'Imana uba ukwiriye kuwukora kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza. Imana ihabwa icyubahiro. Iyo utabikora gutyo, uba uri gukorera munsi ya zero. Nta n'icyo biba bimaze, nta n'icyo byakumarira. Umuhinzi y'imvura iguye ntabwo atinya ngo imvura iraguye. Hari n'igihe uwo muhinzi cyangwa se uwo mutezi atera ibishyimbo kandi n'imvura iri kugira ute, iri kumunyagira. Bivuga ngo nubwo imvura yaba iri kugwa, mu mvura n'umurimo w'Imana ukwiriye kugira ute, kuwukora. Uwo muhinzi ntabwo atinya izuba iyo riri kuva, kabe nubwo ryaba ricanye gute. Ndibuka ko hari bamwe bakuragamwe n'imyenda, abagore ugasanga basigaranye ubunyamabere gusa agakora. Kugira ngo abone igihe cyo kuragiza umurima wiwe. Yesu ashimwe. Amen. Iyo umurima atari uwawe ukora uko wishakiye, nubwo wamara iminsi kugira ngo ubashe kubona amafaranga, ariko iyo ari umurima wawe urawukora kugira ngo urangire vuba ukomeze n'indi mirimo. Yesu ashimwe. Amen. Umurimo w'Imana ni mugari. Mu murimo w'Imana, mu murimo wa Data harimo imirimo myinshi cyane. Bishatse kuvuga iki? Ntabwo ari ukuvuga ubutumwa gusa. Ushobora kurangiza uwo murimo ukajya no mu kuririmba, ushobora kuva kuririmba ukajya no gusenga. Umurimo w'Imana urimo ibice byinshi cyane.
bishobora kubaka ubugingo bwawe, bishobora no kubaka n'ubw'abandi. Niyo mpamvu rero iyo ibyo byose umaze kubikora, iyo uri kurya wumva unezerewe. Ariko reka mbabwire, n'abantu bo hanze baraza bakabiryaho kandi batarabiteye, bataragufashije guhinga, bataragufashije kubagara, bataragufashije no gusarura. Inshuti, abashitsi, imiryango bashobora kubirya, siko bimeze? Ariko bishatse kuvuga ikibyo ngibyo, iyo umaze kwakira agakiza, erega hari n'abandi bumubwira, wamara kubabwira ubutumwa bwiza nabo bakabwakira, nabo bagahimbaza Data wa twese uri mu ijuru. Iyo uri kurya wumva ari byiza, ariko reka mbabwire, hari igihe kigera abantu bamwe na bamwe abo munsi nabo mutazi, hari abo bagaburira ibiryo bikabananira. Erega nararwaye, ugasanga umuntu arwara igifu, arwara umwijima, arwara impyiko, ibihaha, sinakubwira. Uwo muntu kugira ngo arye usanga ari ikibazo. Yaba yararwaye kubera iki? Birashoboka kuba yarabwiwe uburyo akwiriye guhinga uwo murima ntabikore. Akikorera ibyiwe. Nshatse kubabwira iki? Uyu mubiri twambaye, ijambo ry'Imana riratubwira ngo tureke ibyaha. Aho kugira ngo tubireke, ahubwo abantu uyu munsi wa none bari gushayisha. Ibyaha birarenze, ibyaha birakabije. Uwo muntu iyo umubwiye ngo ujya kwa muganga, hari n'igihe atajya kwa muganga, cyangwa bamwe niyo bagiye kwa muganga ntibavuga indwara zabo. Kera muri 80 sida yari yarateye. Sida iteye, abantu bamwe bakajya bagira isoni zo kujya kwa muganga ngo bivuze, bakananirwa no kuvuga ko barwaye ubwo burwayi. Yewe n'imiti yari yarabonetse, umuntu bitewe nuko yananiwe kuvuga uburwayi bw'uko bumeze, sida ikagenda ikamwica. Wajya kubona ukabona umuntu ari kuyengera, niba yari afite ibiro 80, wajya kubona ukabona yashizagize 70, ukabona yagize 50, wajya kubona ukabona agize 30, agahera mu buriri mu kanya gato mukumva ngo yapfuye. Bitewe n'iki? Kuko yanze kuvuga uburwayi bwe, kuko yanze kujya kubwira dogiteri uburwayi bwe.
kandi dogiteri arahari wo kumuvura, uwo muntu agapfa. Birababaje. Kimwe n'uyu munsi wa none umuntu uramubwira ati nyabuneka ibyaha bimeze gutya na gutya, bimeze gutya na gutya, byihane. Aho kugira ngo umuntu abyihane, uyu munsi wa none akakureba ngo ntacyo umaze, akakureba ngo ntacyo uri kuvuga. Ariko ingaruka yacyo niza kukugeraho, ingaruka y'icyo cyaha nikugeraho, bizaba ari ikibazo kuri wowe kugira ngo ubyikureho. Uzicuza ati nabikoreye iki? Uyu munsi wa none hari indwara nyinshi, hari izo bita ngo niba ari zaki izi birwara bikomeye, za diabete, urakoze, za kanseri. Abantu bakananirwa kwihana ibyaha byabo, bagashayisha uyu munsi wa none. None se ko bigiye kubica, ko bigiye kubica nabi? Ni byiza cyangwa ni bibi? Ijambo ry'Imana reka twigarukire ngo hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka. Urahirwa wowe ufite inzara yo gukiranuka, inzara yo gukiranukira Imana, inzara yo gukiranukira Imana. Ariko abantu bakiranukira Imana ute? Uyu munsi wa none nukuri wakundaga gusenga ariko ntabwo ugisenga, wakundaga kubwiriza ubutumwa ariko uyu munsi ntabwo ukibwiriza ubutumwa bwiza, wakundaga kuririmbira Imana abantu bakanezerwa ariko ubu ntabwo ukiririmbira Imana, wakundaga kujya gusura abarwayi ariko uyu munsi wa none ntabwo ukijya kubasura, wafashaga abakene ariko uyu munsi wa none ntabwo ukibafasha. Ariko mva, hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka. Niba utari gukora imirimo yo gukiranuka muri iki gihe cya none, uri kwibaza iki? Niba hari imirimo yo wakoraga uyu munsi wa none ukaba utakikora, uri kwibaza iki muri iki gihe cya none? Uriya muntu wayikoreraga yarakubuze, uriya muntu wayikoreraga aragushaka ntakubone mu bakozi, azakwirukana. Uriya muntu wakubonaga mu murimo we ntabwo uzongera guhembwa, uzicwa n'inzara. Umukirisitu utagisenga, mbese niba utagisenga ukaba uri gusenga amasengesho y'imihango, akumariye iki? Mbese ko wakundaga ibihe byo gusenga uyu munsi ukaba utakibifite, bimeze bite? Ko wagiraga ibihe byo guhimbaza Imana uyu munsi wa none ukaba utabifite, ibyawe bimeze bite? Ariko umva ijambo ry'uyu munsi wa none ngo hahirwa uriya ufite inzara n'inyota byo kugira utega amaseni. Niba tutari gukiranuka ntacyo bitumariye. Abantu benshi
benshi muri iki gihe cya none basigaranye izina ry'ubukirisitu gusa. Abantu muri iki gihe cya none basigaranye izina ryo kuvuga ngo nari umukozi. Naho se uyu munsi wa none bimeze bite? Niba wari umukozi uyu munsi wa none ukaba utari umukozi bimeze bite? Vuga iby'uyu munsi. Ibya kera ntabwo biri kubarwa, kuko uko Imana ikureba ntabwo ariko yakubonaga kera. Wasubiye inyuma, wavuye mu byizerwa. Aho kugira ngo ube umuntu w'amahirwe uyu munsi wa none, ejo uzabona ibyago, ugiye kuzabona ibyago, uri kwikururira ibyago kandi ibyo utazivanamo. Kugira ngo uve aho hantu wishize ntabwo byoroshye kugira ngo uzahave. Ariko icyo ngusaba uyu munsi, icyo ngusaba nonaha ni uguhindukira, ukongera ugasaba Imana ikakongerera bya bihe bya kera. Ugasaba Uwiteka Imana akongera akaguha imbaraga zo guhagarara nko muri bya bihe bya kera. Yesu ashimwe. Amen. Abantu uyu munsi wa none baravuga ati agakiza ka kera ngo ntabwo ariko kubu ngubu. Abantu bari gukurikiraho amajyambere, ariko uko amajyambere ari kugenda, nyamara bakirengagiza ko ijambo ry'Imana ryo ridahinduka. Bagahindurwa n'ibihe, bagahindurwa n'aho bageze. Ati hano uko bimeze gutya, natwe tugomba guhinduka gutya. Reka nkubwire, uri kwirengagiza ijambo ry'Imana uko rivuga, ariko nyuma yaho reka nongere nkubwire, ole kwako ufite ibyago, ufite ingorane, kandi izo ngorane nizikugeraho uzicuza impamvu wavuye mu gakiza. Aho kugira ngo urusheho guhinduka, ahubwo uyu munsi wa none uri kurushaho kugwa, uri kurushaho gusubira inyuma. Birababaje. Nararebye nsanga imbere y'Imana nta rwitwazo ruriho. Si hano mu mahanga noneho, si hano mu Buraya ho noneho. Ngo hano mu Buraya dingo ntabwo ari uko nguko, ngo amategeko ngo ntabwo ari uko nguko. Itegeko ry'Imana ntiryavuyeho n'inyuguti niyi. Hari inyuguti yavuyeho? Namase, hari inyuguti yavuyeho? Hari yiyongereyeho se? Ntabwo uzitwaza ngo kuko wagiye mu Burayi. Hari abifuje kuza muri ubu Buraya barabibura, hari abashatse kujya muri Amerika barabibura. Imana niba yarakugiriye neza ukagera aho ngaho, agakiza wari ufite ukajugunya hariya, ugashaka gusa n'abandi, ugashaka gukora nk'abandi nk'ibyo bakora, ugashaka gukorana nabo, ugashaka kujyana nabo. Ole kwako, urababaje cyane, kuko ndacyababwira ngo ijambo ry'Imana ntabwo ryahindutse. Ijambo ry'Imana ntirizavaho n'inyuguti n'imwe. Uko Yesu yari ari na n'uyu munsi niko ari, kandi niko azahora ibihe byose. Sifa kwa Mungu. Tekereza neza. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo twiyinire, ngo twisuzume, kugira ngo tutazabaho urubanza, tutazatsindwa n'urubanza.
twiyinire twisuzume, kuko niba tudakora ibyo gukiranuka ni akaga gakomeye cyane. Hari ku ijambo ry'Imana ryo dusomye muri uyu mwanya ngo hahirwa bafite inzara, ngo hahirwa bafite inyota byo gukiranuka, kuko aribo bazagira ute? Ko aribo bazahazwa. Nyamara inzara iraryana. Inzara ni nziza. Iyo umuntu afite inzara usanga ari kwayura. Iyo umuntu afite inzara usanga yaziritse umugozi mu nda. Iyo umuntu afite inzara ashaka kunywa n'amazi bikanga. Iyo umuntu afite inzara, inzara ni ikintu kibi cyane. Bwira mugenzi wawe ngo inzara ni ikintu kibi. Njaa ni kitu mbaya kabisa. Njaa ni kitu mbaya sana. Ntukabona inzara yateye mu nzu, abana bari kubura icyo kurya, uravuga ati Mana ndagira nte. Ntukabona inzara yateye mu rugo, ugatekereza umugore wawe ukamureba ukavuga ati ndagira nte. Ukagenda ugashaka akazi ugaheba. Mu nzu nta n'igishyimbo kirimo, mu nzu nta n'akawunga karimo, dore ko ibyo ari byo biryo bigura amafaranga make. Hari bamwe ngo baheruka, tujya tuganira nabo, ngo baheruka akanyama mu mezi 5, mu mezi 6 yakagura iki? Ikiro cy'inyama kirahenda, kirya umugabo kigasiba undi. We Imana yaragufashije urarya ugasagura, ndetse ureba muri firigo ukavuga ati ndarya iyihe nyama. Ariko agakiza k'Imana wagashize hariya. Habe no kugira ngo ugire inzara n'inyota byo guterana n'abandi. Habe no kugira ngo ugire inzara n'inyota yo gushakisha abantu baterana byibura ngo ujye guterana nabo. Kabe nubwo haba kure. Imana yaguhaye ubutunzi, Imana yaguhaye amafaranga, Imana yaguhaye akazi, Imana yaguhaye byose. Izabikubaza kandi nta gisubizo uzasubiza. Ntabwo uzabona icyo usubiza, ni ukuri. Agakiza wagashiziye hariya, ntabwo ushaka no kubyumva. Niyo unabyumvise ubyumva nk'ibinyamakuru gusa, ubyumva nk'ibisanzwe gusa. Ariko umva, ufite ingorane kuko uyu munsi wa none udafite inzara n'inyota byo gukiranuka, kuko udashaka gukiranukira Imana, ukaba ushaka gukora ibyo wishakiye. Munsi wabaye umunyamahanga, uri kwigira umunyamahanga, wigize umunyamahanga. Ariko mu minsi iri imbere ngo abantu bazashaka agakiza ntibazakabona, bazashaka ijambo ry'Imana ntabwo bazaribona. Niba ibyo turi kubabwira uyu munsi wa none, niba ibyo muri kubona kuri za Facebook, bizafungwa. Umuntu azatungwa n'ibyo yariye, umuntu azatungwa na bya bindi yibikiye mu bugingo. Umeze ute wowe? Bimeze bite? Bimeze bite? Umuririmbyi umwe araririmba ngo mu
mugenzi boneza itabaza ryawe ngo reba ko harimo amavuta menshi ngo bamaso usenge muko agiye kuza ari hafi kujyana biteguye. Uriteguye? Umeze ute? Uriteguye? Yesu nukuri aramutse aje muri uyu mwanya uriteguye? Agakiza ntabwo ari akamagambo. Abantu basigaranye Yesu ku rurimi gusa. Abantu basigaranye Yesu ku munwa gusa. Ariko birababaje kuko ijambo ry'Imana ryirengagiza, naho riri ntabwo ushaka no kuryumva. Uzarishaka ntuzaribona. Umva, ufite umugisha kuko ufite umwanya wo gusoma ijambo ry'Imana, kugira inyota y'ijambo ry'Imana. Umva, haguruka wongere ufate ibihe byo gusoma ijambo ry'Imana, usome Bibiliya kugira ngo bibashe kugenda neza. Usoma ijambo ry'Imana kangahe mu cyumweru ariko basi? Icyo kibajijwe kuri umukirisitu. Usoma Bibiliya inshuro zingahe basi mu cyumweru? Niba atari ibanga, urisoma kangahe? Nyamara ufite ibihe byo gusoma n'ibindi bitabo, ufite ibihe byo kureba kuri YouTube, ukirebera ibyo ushaka, ariko igihe cyo gusoma Bibiliya ntacyo ufite. Kugira ngo wunguke amagambo, kandi iyo umuntu yungutse amagambo y'Imana uyabwira n'abandi kugira ngo babashe gufashwa nayo. None wifata ute? uri mu kihe gice? Niba utagishobora, ariko nukuri uri umurwayi. Ni hahandi yo twavuze wamaze kurwara kanseri, iyo kanseri gatuma udashobora no gusoma Bibiliya. Aho kugira ngo usome Bibiliya ibashe kugufasha, wisomera ibindi. Warwaye kanseri, warwaye indwara idashobora gukira keretse Uwiteka, nujya kuwiteka akakugirira neza akagukiza, kuko ntabwo ari ibintu byoroshye. Harya indi ndwara mwavuze ni iyihe? Za diyabete. Ayiwe, za diyabete. Umurwayi wa diyabete mumfashe mubivuge cyane. Umuntu urwaye diyabete arya uko bisanzwe? Ni igiki cyo atarya? Arya munyo. Yogeranyo uvuga cyane. Arya munyo. Ayayaye, ni mu Ruganda ngo ntabwo arya umunyu. Iki cyo atarya kindi? Ngo ntarya n'isukari, undi ngo ntarya n'ibirimo amavuta. Ayiwe, hehe no kurya inyama zisanzwe. Ayiwe, nukurya igihaza kitarimo umunyu. Ayiwe, umva no kurya agatoki ngo kadakuze kakanyagara. Ayiwe, Arya bijanjaro. ayayayayay, ngahirebere. Hehe ngo no kurya udushyimbo. Ni akaga gakomeye cyane. Imana idufashe kandi tugirire neza. Nawe kuko utari kurya ijambo ry'Imana wabaye umurwayi. Ijambo ry'Imana usigara uryumva rikakurya mu matwi.
siko imeze se. Ariko nge ntabwo ngishaka, numva ntajya ku rusengero, nge numva ntajya gusengana n'abariya, nge numva ntajya kuririmba. Uri umurwayi, mubwire ngo uri umurwayi. Uri umurwayi kuko ibiryo byo ntabwo ukibishobora kubirya, urya indondore nyine. Ariko reka nkubwire iyo uri muzima. nge ibiryo byose ndabirya kubera iki? Oya, ntabwo ndwaye. Ariko menya, niba utari kurya ijambo ry'Imana, niba utari kuririmba uyu munsi wa none wari umuririmbyi, wabaye umurwayi. Niba warasenga ukaba utagishobora gusenga, wararwaye. Kandi nutajya kwa muganga vuba uzapfa. Nutajya kwa muganga uzagira ute? Nibyo se? Nutajya kwa muganga ngo baguhe imiti hakiri kare, uzapfa. Birakwiriye kugira ngo ujye kwa muganga. Dufite umuganga witwa Yesu. Vuga ati, papa ndakwinginze ngo mbabarire. Mbabarira. Nyongerera bya bihe bya kera. Nongere ngire umwete wo gusenga wo kuba imbere yawe. Nongere ngire ibihe byo kuririmba. Nongere ngire ibihe byo gusenga. Nongere ngire ibihe byo kukuvugira. Ntabwo nzi ibihe byo wari ufite. Ntabwo nzi ibihe byiza wari ufite. Ntabwo nzi ibihe byiza wagiraga. Uyu munsi urihe? Habe no kurizwa n'igihe cyurimo, time, igihe cyurimo uyu mwanya. Urumva ufitanye contact n'Imana wowe. Wiyinire, wisuzume, utekereza atari kubundihe. Nahoraga imbere y'Imana nkanezerwa, none ubu Mana bimeze bite? Imana iragushaka kugira ngo wisubireho, kugira ngo wongere ubone wa munezero wa mbere, kugira ngo wongere ugire bya bihe bya kera, kugira ngo wongere usubirane umunezero. Imana igufashe. Urahirwa kuko utekereza kwisubiraho. Rwanya ibikurwanya vuba cyane, uvuga ati oya. Rwanya iryo jwi riri mu bugingo bwawe rikomeza kukujyana ikuzimu, uvuga ati papa ndaje, ndagarutse. Ibyo nagukoreraga nshaka ko nongera kubikora. Uko nakuvugiraga nshaka kongera kukuvugira. Ndakwinginze papa kugira ngo uneshereze. Ndakwifuriza uyu munsi, ndakwifuriza muri uyu mwanya kongera kugira inzara n'inyota byo gukiranuka, kugira ngo igihe nikigera uzahazwe. Erega iyo umuntu ameze neza, iyo umuntu ameze neza mu gakiza, nawe urakagendera ukumva umeze neza. Niko imeze. Iyo umuntu ari mu gakiza neza, wumva ari byiza, wumva unezerewe. Iyo umuntu ari mu gakiza neza, wumva sinakubwira ngo iki. Kimwe na kwa kundi ko nababwiye ngo iyo umuhinzi amaze gusarura akaba ari kurya, aranezerwa sha. Sibyo?
niko n'umuntu umaze kumva agakiza kari muri we. Iyo umuntu amaze kumva ameze neza mu gakiza, yumva anezerewe, akaba yumva mu kuririmba ari amina, akaba yumva mu gusenga ari speed, akaba yumva akeneye gukomeza kugira ibyo bihe byiza. Ariko niba utari gutekereza kugira ibyo bihe byiza, uri mu bihe bibi, uri mu bihe bibi. Isubireho wongere ugira ibihe byiza. Kandi Yesu aragushaka. Yesu ashaka kukugirira neza. Yesu ashaka kugusubizamwo amahoro wari warabuze. Yesu ashaka kongera kukongereramwo umunezero. Yesu ashaka kongera kugushimisha. Duhaguruke dusenge. Nta mahoro wari ufite muri iyi minsi. Nta mahoro wari ufite muri iyi minsi. Nta n'umunezero wari ufite muri iyi minsi. Bitewe nuko nta gusonzera agakiza wari ufite. Nta n'icyo kamaze. Niko wari usigaye uvuga. Ibihe byo guterana wabishyize nka hariya. Ibihe byo gusenga nta bikikurimo. Ibihe byo kuririmbira Imana ntabwo byari bikikurimo. Ibihe byo kubana n'abandi ntabwo byari bikikurimo. Subira ku isoko rero, uvuga ati Yesu ndakwinginze ngirira neza. Ijambo ry'Imana riravuga ngo hahirwa wowe urahirwa ufite inzara n'inyota byo gukiranuka, kuko uzahazwa. Reka dusenge. Uwiteka Imana nziza, iri ni ijambo ryawe. Ntabwo mfite icyo nakongeraho hejuru y'iryo, ahubwo umwuka wawe wera aba ari urisobanura. Mana, ndakwinginze kugira ngo urisobanurire imitima yose igiye kuryumva. Abamaze kuryumva nabo rifashe imitima yabo, rihindura imitima yabo. Mana Data wa twese, iri jambo rye ritwubake kandi utwongerere bya bihe bya kera kugira ngo tubashe gukora ibyo ushaka n'ibyo ushima. Fasha basubiye inyuma Mana, bongere babyuke. Fasha basubiye inyuma Mana, abaguye babyuke. Fasha basubiye inyuma Mana, abasinziriye bakanguke. Mu izina rya Yesu, abagabo bagirire neza, abagore bagirire neza, abasore bagirire neza, abakobwa bagirire neza. Mana, twongerere bya bihe bya kera. Fasha itorero ryawe muri iki gihe cya none. Fasha itorero ryawe Mana. Abantu benshi barahunikiriye kandi nyamara Data bugiye gucya. Ndakwinginze kugira ngo Data, fasha imitima yacu, fasha n'ubugingo bwacu, tugirire neza nyagura ku ngoma Imana. Urakoze kuko urumugira neza, urakoze kuko urumucunguzi, urakoze kuko uwiteka. Tugirire neza Mana, nabo tutari kumwe bagirire neza mu izina rya Yesu. Buri wese agira inyota yo gukiranuka, buri wese agira inzara n'inyota byo gukiranuka mu izina ryawe Yesu. Fasha ubwoko bwawe Mana, abari hirya no hino, ntabwo ari hano mu Buraya gusa, no muri Amerika Mana, no muri Aziya, no muri Australia, no muri Oceania, ndetse no utibagiwe na Afurika. Mu izina rya Yesu ndakwinginze kugira ngo ushire mu inzara n'inyota byo gukiranuka, benshi bongere
bongere bararikira ijambo ryawe, benshi bongere bicare mu gakiza, benshi bongere banezerererwa agakiza. Urakoze data, urinde buri wese, urinde Mana benshi kugira ngo be guhindurwa n'ibihe tugezemo, kuko ibihe ni bibi cyane, ibihe biraruhije, ibihe biruhisha umugenzi. Urakoze Yesu, urakoze kuko urumugira neza. Dufashe rero kandi uduhe umugisha. Ndagushimye kuko Mana akagaye wari wagateguye, kandi buri wese umugirire neza, mufashe nk'uko bikwiriye Mana. Ndagushimiye kuko uri Imana nyamana, kandi ko witeguye kutugirira neza, kandi ko witeguye ko kuzaduhaza Mana. Urakoze Yesu, haza imitima yacu, kandi databuja ijambo ryawe ribe ryinshi muri twe rigwiriye. Urakoze Yesu, ni mu izina rya Data wa twese, n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera. Amen, amen, amen.